Mu byukuri ni umukino twatangiye tubona ko usa nk'uworoshye ko twa urebye nta mateka manini tuzi kuri Gambia ariko byageze aho ngo biraduhindukana nyuma ko n'amaseta abiri ntekeza ko hari abantu twakitekereje ko match yarangiye so dusa nk'aho turelaxinga banatangiye gukora actions zitarimo imbaraga so bituma ikipe iturusha imbaraga yari ifite ishyaka ryo kugira ngo dutsinde ubona ko ari ikipe yarishyize hamwe bakina bafatanya so niyo mpamvu iseti ya gatatu twayitakaje ariko finali iseti ya kane twagarutse turi strong ntekereza ko ari mpamvu tubashije kubona insinzi ikintu cyabayeho ni uko twumvise yuko ikipe yoroshye dutangira gukina dusa nk'aho twarerashije dudashyiramo imbaraga zose zishoboka niyo mpamvu ikipe nyine yaduciye yabonye ko twe tworoheje ibintu iyo yari yakaniye iturusha imbaraga kandi burya iyi kipe yari itsinze amaseti abiri kugira ngo izajye uza ikujya imbere wongere yagusize amaseti abiri ukayijya imbere ikipe yindi yari ifite amaseti abiri itangiye kujya kuri puresha nibyo byatubayeho rero bituma iseti tuyitakaza ni icyo umutoza yababwiye kuri seti ya kane matsi ni icyo yababwiye gitumye wendamo umuhita mugaruka ikintu yatubwiye yuko attitude yacu yari mbi ni nacyo nandi mvuga yuko mu iseti ya gatatu twagize attitude mbi ntabwo twabaye abantu bari kurwana ntabwo twabaye fighters tworoheje ibintu dukina nk'aho match yoroshye ari amatake yacu dutangira kwataka imipira isa nk'aho ari controle wajyana beach volley so bituma ekipe yarishyize hamwe iri muri defense ifite n'imbaraga ifite inyota yo kuba yabona iseti ntituzamuka nabo nta kintu barisikaga imbere yabo dufite amateka meza kurenza ayo bafite so baje biyahura gucika intege rero kugenza gake yabyatumye bo babona imbaraga ko nta kintu barozingaga bakora ibyo bishakiye twe dutangira kujya kuri pressure ngayo nuko byagenze isomo nta rindi ntekereza nuko tugomba kuza twakaniye tukumva yuko yaba ari seti ya mbere yaba ari ya kabiri dutwaye tukumva ko match itari yarangira imbaraga twatangiranye ko zo dukoresha kugeza mu mpera za match irangiye.